Uraza ukanagira iyi nzogera yanjye ubona. Murabona uyu mama yaje afite umujinya ko amafaranga ari njye yayahaye. Yahereje ubundi ampamagara ati: "Muganga, ukorera aho, ukorera aho, ukorera he?" Murangira aho nkorera. Ahageze ati: "Wandiriye amafaranga." Gusa ukuri abonye nuko abonye ko atari njye yayoherereje, kandi akamufashije kugira tuje kuri RIB dukurikirane uyu muntu wagize gute, wareye amafaranga. Namusigisha namukorera, yabivuze ati: "Ugize icyo umukorera, ibyo nashakaga cyaba kigiye kugaragara, fasha amafaranga yanjye aboneke." Gusa ndamufasha kuko nabimwemereye, ariko ngira abanyarwanda, abanyamahanga, niba ugiye kohereza amafaranga, banza urebe nimero ugiye kuyohereza. Muri iyi minsi imiti zarabuze. Jye nakubwiye ko ubuvuzi bwanje bukomora kuri data, papa bukomora kuri sogokuru. Data aba hariya Uganda Ntwetwe, sogokuru akaba Tanzania Kiyanza, nibo bandaze. Ubu ni ubuvuzi. Kuvuga ngo mfite imbaraga, mfite ubushobozi, nta muntu n'umwe uragera iwanjye ngo ambwire sinakize. Ibyo ntashoboye ndakubwira ngo igendere, simbishoboye. Yego. Wari uvuze ngo imiti yarabuze, si ako kantu wari ugashyizemo? Imiti yarabuze muri iyi minsi, amashamba mu Rwanda yarabuze. Oya, njye nari nkubajije ikibazo ngo kuki abantu bakwiyitirira? Impamvu Ese ni ubuhanga bwawe bakubonana, bakumva, abaganira nawe, bimeze biti? Ni ubuhanga, ni ubuhanga. Imvura za ndwara zananiranye, amarozi y'amategano, amatamikano, amahuherano, kurotaguzwa, imyuka mibi, amashitani, amakimbirane yo mu ngo, kubona ubona urugo rushidika kuva ku wa mbere kuzageza ku wa mbere kubera ibintu barushizemo. Ibintu ubona umwana akoreye kuja ku ishuri bitewe n'ibintu bamuteje, umwana bakabona afite ubwenge bakamutesha ishuri. Ibintu ubona umukobwa yaranze gushaka umugabo kubera ko atari mubi, ari mwiza, ariko kubera ko bamuroze bakamuzingira iwabo bagahera iwabo, iyo miti ndayifite. Ibintu ubona umusore ageze imyaka 50 ntarashaka umugore, iyo miti ndayifite. Ugatereta bakakwanga, utabyara ko bakuroze. Njye ntabwo mvura ubugumba, nabivuze inshuro nyinshi. Simvura n'abasazi basaze kubera ko barwaye stress, mvura umusazi wasaze ko bamuroze. Mfite imiti hano, ibyo nahereye kenshi mbabwira, mfite imiti aha ngaha. Dore iyi ni imiti yanjye hano. Iyo bakuroze uraza hano. Mbere nakoreshaga igihondohondo, ariko igihondohondo baje kugifatira abarozi muri iyi minsi. Reka da. Sogokuru aza kumbwira ko ntazongera kugikoresha. Nabyo nabo si imiti yanyu, hari ubwo nabo Igihe umurozi bayiroga. wawe ukivuze wowe utazi ko ari umurozi, iyo udafite izo mbaraga, ubwo bushobozi kugira ngo ureke ari umurozi, akagufatira ugasigara nta kintu ufite. Urugero, hari abavuzi benshi muri iyi minsi batakivura kubera izo mpamvu. Yampaye inka. Ubwo abo ngabo rero nibo babona uko dukora bakatwiyitirira kugira None barakikubujije igihondohondo? Barakimbujije. Ubu uraza ukanagira iyi nzogera yanjye ubona, niyo ndambika imbere yawe hari ibibazo byawe byose hamwe n'amazi. Amazi, mfite icupa ry'amazi. Ubushize warabitweretse.